Akiriye Rubanguka Steve ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi, akaba akina ekipe mu gihugu cy'Ubugereki. Barinsuremo ko nshya gihanini egera mikro Karaiskakis bako ngerageza Karaiskakis yo mu gihugu cy'Ubugereki. So Steve umeze utengira ngo Brasi bwa mbere winjiye muri studio mu gihugu cy'u Rwanda cyane bwa kenshi no bwa mbere niyo mpamvu turaduye imikino ami twakira ba mbere kandi twabakira turabambere. No kuvuga ngo umuntu duteze amatwi Steve twamumanukanye cyane uretse ko yaje nyine avuye mu Bubiligi aje gufasha igihugu cye, natwe duti imbere ko asubira mu Bubiligi turamanukana muri BNP cyane turabambe kandi nibyo agaciro kuri twebwe Steve ko bari yitwe twakire bwa mbere. Murakoze cyane wakoze no kuri kwitabira utumire bwacu. So rero mezute mu Rwanda uhagera mu ikipe y'igihugu abantu banagukumbuye cyane niko navuga kuko si ubwa mbere waruje mu ikipe y'igihugu. Tubwira amakuru mezute. Ngewe ndashima Imana, ngewe meze neza. Ubwa mbere nyera mu Rwanda byabanje birangora gatoya kubera Covid, ariko ndashima Imana ko ibintu byageze neza. Ibyo twashakaga ntabyo twagezeho, ariko urumva nyine ubuzima burakomeza nuko, ariko yemeze neza ndashima Imana. Ameze neza kandi arashima Imana. Mu kanya gato kandi arimo aragenda asatira kino kigo dukorera cyangwa se nyubako dukoreramo. Ndavuga Mike Kayihura ni umugabo n'umwe mu banyafrika 10 bagomba kuzagara umugabane wa Afrika bakajya guhatanira igihembo cya plus découverte yego. Iki gihembo gitangwa na RFI radio mpuzamahanga y'Abafaransa. Nawe araje aganira abanyarwanda twumvaga n'indirimbo ye Sabrina. So ni superstars chatting live together. Yes. So toujours baraza ko bari kumwe, ariko niyo mpamvu tutangiranye na Steve kugira ngo abanze tubwire gato cyane ko hari ubutumwa bwinshi cyane bukomeje kugenda bubaza ahanini kuri Steve gamba ujya mu ikipe y'igihugu ni ibiki byagutonze? Ubwa mbere ni ikirere, urumva bwari ubwa mbere ngarutse mu Rwanda. Ikirere cya hano cyarangoye cyane, ariko ubu ntangiye menyera, ariko mu bintu bya mbere byangoye ikirere kirimo cyane. Nicyo kintu navuga, ariko hari ibindi twibagiwe. Steve Rubanguka yego kuko abantu bari kubara n'izina riri kuri on top riri mu ikipe y'igihugu, kuri mu ikipe y'igihugu nuko barakoze cyane. Reka dusubire mu gatomi kuko ubutumwa bwinshi buri kuganisha cyane kuri current situation. Donc Amavubi mezute ni iki muteganya niki, iyo kote y'ibibazo turaza kubisoma ku mbuga nkoranyambaga zacu, ariko dutangirire hasi mu mizi. Yavuye hano yego ryari yavuye hano kwerekeza mu Bubiligi. Mu Bubiligi bimeze bite, ama equipe byagenze bite, no kugeza ku gitekerezo aho navuga ikipe y'igihugu Amavubi kuri rwamagaye ukitabira urwo rugendo rudusangiza. Muri make navuye hano mu Rwanda mfite imyaka 5, nci Burundi mpaba umwaka umwe cyangwa 2 simbyibuka neza. Nese nyina mu Bubiligi niho nakuriye, naho natangiye no gukina umupira birumvikana. Natangiye gukina umupira mfite imyaka 9 mu kakibe gato ka quartier. Umukoci umwe w'umuzungu arankunda ahita njyana muri academy y'ikipe y'ikiciro cya mbere mu Bubiligi. Naho se natangiye gufata umupira ibintu professionnel. Nuko natangiye nyine mu bisanzwe. Kariyani professionnel natangiye mfite imyaka 19 mu kiciro cya gatatu mu Bubiligi. Ni naho navuye ngenda ahandi gukinira ubu mu Bugereki mu kiciro cya kabiri. Ninde muntu wavumba impano yawe ko ushobora kuba wakina? Yego umuntu avumba impano yawe n'umuntu watumye ukina kuri gatandatu. Ngewe akenshi inshuti zanjye zarebimbwiraga ko nzi gukina umupira. Kuva nkiri umwana nakundaga no gukina umupira n'inshuti n'abantu bose twakinanaga bambwiraga ko mbishoboye nyine ko nshoboye gukina umupira. Ariko ngitangira nakinaga ndi umwataka abandi bana bose akenshi, ariko n'umukoci umwe yabonye taye yanjye abona n'ukuntu protege umupira atambwira ko gatandatu nagashobora, nuko byahise bizanye mpakinyamaye match imwe
abona ndabishoboye ubwo nyine byase bikomereza aho nanjye ndahakunda ubwo icyo gihe sinongeye guhindura position. Hanyuma urakinnye birumvikana urugendo rubaye rwiza kugeza ahangaha noneho aho ikipe y'igihugu Amavubi barakwegereye barakuganirije wabyakira ute nka Steve ese imbogamizi zarizi ni iki watekereje bwa mbere na mbere yo gufata icyemezo cyo kuvuga ati ndemeye ngomba kuza gufasha ikipe y'igihugu Amavubi? Ubwa mbere ni Karekezi sinzi nimba muze Olivier Karekezi wavugishije ubwa mbere u Rwanda nyine rutaramenya na kocha bataramenya hari ahantu yabonye amavideo yanjye arankunda akimenya ko ndi umunyarwanda biramutungura ko haraza muri equipe national gukina U17 cyangwa U20 kandi yabonaga bishobora nuko byatangiye en fait niwe yatangiye no kohereza amazina yanjye muri federation batangira kumenya gutyo batangira no kunsuiva mu byo nabikoraga byose nuko en fait byatangiye muri make duhora na coach Mashami Shimira cyane ubwo yabonye match imwe yanjye cyangwa ebyiri abona wenda bishoboye nuko nahise nza mu Mavubi kandi kuzaho ye ntibya sinanabitekereje cyane kubera ngewe numva ndi umunyarwanda urumva igihugu cyaguhamagaye uze kugikinira ngiye kuri ngiye byari ibyishimo cyane sinigeze ntekereza bagenda cyangwa singende akenshi hari abakinyi bakina hanze ebo baba bafite iyo dute singewe nagenda ariko singende ariko kuri ngewe ntibyari uko kubera nari nzi u Rwanda narebaga iterambere ry'u Rwanda urumva ngiye kuri ngewe byaranyoroheye byari ibyishimo gusa Mashama akima icyo cyizere nahise nza urumva byari ibyishimo gusa. Niko kazi k'uburegendere ibaze ako kazi Karekezi Olivier yakoze donc nyine iyo aba equipe nationale hazamo gufashanya n'iki ariko nicyo kintu ushimye cyane kuba Karekezi ari mu bambere batenanga kuvuga bati no ndi kubona Steve afite impano reka tugire approach tuba twakora. Steve Karekezi Olivier arakwegera arakubwira ati gutya na gutya niki ariko ubibwira ababyeyi mu rugo barabyumvishije tubwire? Ubwa mbere mama wanjye yabifashe iminirwe ntibabyumvaga neza cyane nabo byo byumva ngiye kumanuka muri equipe nationale. Ubwa mbere grand frère wanjye nabyumvaga neza gute equipe nationale bakuganije gute ibya gutyo ariko bakibona invitation kandi babona naravuganye na coach Mashami kuri telefone batangira kubona ko ari ibintu biri serious atari ibyo gukina ubwo bahise nabo babigendamo cyane ni ibintu byiza cyane kuba komage kugenda gukinira igihugu cyawe ni byiza cyane ku iwacu byari byishimo manje yarishimye nubwo ubwa mbere ntibabyumvaga neza ariko barishimye cyane bakimenya ko none se ko utajya ucika intege bya bindi bivuga ngo ndi umupro baramamagaye match imwe by'eshatu ntibanyinisha ugakomeza uwo mufite passion uwo mufite kuba wakomeza kwitabira ubutumwe bw'ikipe y'igihugu biva he ngiye kunumva ubupro rega niko kazi tubamwo no muri club tuve mu byo muri equipe nationale no muri club ubuzi ko muri abakinyi 30 hagomba kugendamwe 11 biti cyangwa 17 bakicara abandi bakagenda hanze ugomba kumenya ko ariko kazi kawe nimo kugenda muri match uzi ko utsindwa cyangwa wegalize. Sasa ngewe mbishira mu mutwe banje bien sûr mbashaka gukina mbashaka gutangira ariko ugomba kumenya ko akazi kawe muri 30 kandi 11 ari ikina abandi bakicara kandi n'abasimbura ni batatu gusa ugomba kumenya mbese ugomba kuba wabyitegura spirituellement. Sasa ngiye niyo mpamvu ngiye nabigiramwo intambara cyane mba nzi ko ngiye no gukora cyane ngakore ibyanjye no gutanga ibyanjye byose ibindi kocha igihe azabonera uwo mwanya abona ko ari cyo gihe cyanjye gukina azankinisha atankinisha ngewe si kibazo cyanjye cyangwa gusa nuko ngiye nkora ibyanjye ukuna abinsaba ibindi tukazatorera bitanga n'ikipe y'igihugu. Steve iyo uyirimo ukihagera bundi kadusubira inyuma ukigera mu ikipe y'igihugu ninde muntu wagwaye karibu akabwa ati
nimba bavuze ngo petit nimba bavuze grand ubwo byaterwa n'izina atuma wisanzura kuko urumva haragishize igihe kirekire ariko akuba hafi utuma nawe wisanzura bwa mbere nibyo mbaza bwa mbere nanjye nicyo ndi kuvuga ni karibu petit frère isanzura ni mu ikipe gutya na gutya. ubwa mbere yari Yannick Mukunzi ngishika muri equipe nationale niwe muntu wambaye hafi anyereka ibintu bito kuntu ibintu bigenda muri equipe nationale navuga niwe mukinyi wa mbere wamaye hafi cyane mu byo nakoraga byose ni Yannick Mukunzi dusuye gato kuri groupe mwari muri kumwe nabo iyo muri camp muraho wenda dufate muri Cap Vert muri hanze y'igihugu ninde umuntu mufite moderanger muri bisi mumba witonze Reka tubanze ku moderanger. Moderanger ni Kagere, Medi Kagere arati. FK Fortune araderanger. Nuko tubona tuje ba? Kifaru. Bari kutuderanja. Numwana mwiza cyane ariko bari kutuderanja. Aza kuri table ya salamanje ari gukoraho haba anniversaire nk'ubu Mutsinzi Ange agize anniversaire niwe wa mbere urumva nyene ni ko yimereye ariko uri umwana mwiza ariko n'utuderanja byara. Hanyuma umuntu ubutuje cyane muri squad mwa muri kumwe mukabana nubwo mugerageza abandi rwose bari kuderanja ariko we still abatuje navuga uko mbibona njyewe mu gihe namaze hariya nabonye Oze ukina muri polisi ubu akina muri polisi niwe mbona aba yitonze cyane atavuga menshi mu bakinnyi bose mbona ari Oze. Ninde muntu noneho iyo mufite match ubona afite ubwonko mu maso ukabona yahindutse ntari kuvuga ubwoba ega sha comportement ziba zahindutse ubona nyine ubundi abakinnyi benshi hari uwanze ariko sinshaka kumuvuga mu ikipe y'igihugu iyo hari match kuri match ntashobora kurya ibyo bya saa sita match day ntarya saa sita umukinnyi bari twese mwese uzi ugiye gukina equipe nationale igihugu cyose kureba nimutsindwa barabatuka nimutsinda urumva nyene iyo pressure ibihari nk'umukinnyi surtout ku bakinnyi baba batangira muri 11 urumva navuga ari twese ariko sinshobora kuvuga umukinnyi umwe akura mu bandi ndano mbere ya match hari icyo umutoza avuga Vesieri guys mukore gutya batatu muraba muri nyuma bane baba hari none umukinnyi uza kabwa ati guys ibintu ko cavuze nta na kimwe dukuraho ariko let's do this ninde muntu hanene akenshi muri camp iyo captain Haruna Niyonzima hari ari inama n'abakoca ariko ari inama y'abakinnyi bonyine inama ni kapiteni uyiyobora nyine Haruna n'utubwira nyine iby'abakinnyi ukuntu tugomba kwitwara ko tutagomba kwifata iminirwe tugomba kwibuka ko tugiye gukina igihugu tuhagarira igihugu umva muri make ni Haruna uri ku muri hafi kapiteni cyane urumva hari igihe rimwe na rimwe haba ari kapiteni wo mu kibuga akaba na kapiteni w'ibyo w'ibyo ariko urumva ko kapiteni we Haruna Niyonzima abihuriyeho cyangwa se byose arabikora muri rusange mu ikipe y'igihugu. Tukiri aho ngaho nyine n'umuryango mugari ariko se buriya umuntu wa mbere nka kuriya mwinjiye mu kibuga ubona we yapanitse ku buryo biba binagoye ko hari icyo yahita avuga ku kanya ari kuri bande cyangwa se ari kureba abandi bagiye kubanza ariko bana still afite ubwoba atagiye no kubanza. Navuga ndi ariko navuga uri muri match kurusha abandi navuga Jabel kubera abarna kuca cyane niyo turi kuri bench urebye nka match ya Cap Vert abari gukoca cyane abari muri match no voilà ubwo navuga nka Jabel ariko Jabel ari mu match na Jabel muri aperi bamwita koca Jabel bamwita koca ikindi
amakuru mfite nuko ngo atekereza ko nasoza kariyeri azatoza buriya ubona nyine ari kugerageza kuzana ide nyinshi niyo yari hanze abari muri match cyane abagerageza byose abari muri match cyane turebe ubutumwa bugufi ami kuko ibibazo byo ni byinshi cyane ntabwo turagaruka no kuri current situation hanini abavandimwe kuri kunuza ku mbuga nkoranyambaga zacu ngo ndavuga abakunzi ba BNB ndishobora ko bagiye kubikomozaho hanini turebe kugira ngo bitaza kugira turebe gato ubutumwa nabonye nko kuri Twitter hari abahari barimo bita Rwamiheto Innocent ati wow ati ndahari cyane rwose mumbarize Rubanguka muti icyambere wakiriye ute kuba warahamagawe mu Mavubi ariko ntuhabwe n'umunota n'umwe wo kwigaragaza ibyo yabisubije nk'uko nari nabivuze nyine byarashimishije cyane kubera urumva yuje mu bakinyi 30 kajyana no muri 23 igihugu cyahaye icyizere cyo kuza guhagararira muri match ya Caverde byarashimishije cyane ariko gukina no kudakina n'umupira nibyo niko kazi tubamwo ngo ngiye ngomba kuba gusa ready igihe ko cyankenereye aba mpari uhari icya kabiri yabajije ati ese ubu nibyatuma utazongera gupfa kugira inyota ubushake bwo kwitabira collab igihugu kigwamaga akobwa ati shwi ubundi niwanyinisha oya uzitabira anytime igihugu kizakinkenera mfite izo mbaraga nza kabisa okay ngiya current situation rero nakubwiraga ati niki ubona cyatumye mudatsinda turi kuvuga match aller cyangwa retour njye biriya match vugije ukuri ntiyandakaje cyane narababaye kubera twashaka intsinzi ntayo twabonye ariko ubonye ko mu minota ya 30 baduhaye rouge byahinduye ibintu byinshi cyane kuri njyewe kandi baduha rouge ahantu habi hagati byahinduye ibintu byinshi cyane nibyo byatumye numva naishira kuri rouge hanyuma kuri page yacu ya Facebook uyu nguyu bamwita Mackenzie rero yabajije umuvandimwe Steve ati mbariza Rubanguka ni gute yabonye ikipe y'igihugu cyacu irakomeye cyangwa iroroshye turabishoboye turakomeye kuri njyewe turakomeye ariko urumva ni progress tugomba gukomeza dukora tugashaka intsinzi ariko umupira wo turawuzi ibyo umupira murawuzi yagarutse kuri Twitter yacu bita Irakiza Mbuto iriza bimbuto emi ati uwo muvandimwe natubwire ni kiye kibazo Amavubi afite ngo kizakemuke yitware neza murakoze ni Emi Kabarondo yaciye kuri Twitter yacu nkaho nk'umukinnyi hari kibazo ubona Steve kubyo ngiye mbona ni nk'ukuntu na coach azabivugaho cyane tugomba gushakisha nk'ukuntu tugenda twegera abakinnyi bakina hanze abakinnyi benshi bakina hanze mu makipe meza tuzi twese nabo nyine urumva ubonye n'amakipe nka Cameroon cyangwa izindi zose igituma bagenda no muri Coupe d'Afrique akenshi bafashijwe n'abakinnyi bakina hanze urumva twebwe sasa mu Rwanda turabibura kandi uranabibona ubwo urumva njyewe tugiye dushakisha abakinnyi benshi bakina hanze ntekereza ko byazadufasha mu biri imbere okay hanyuma reka tuze mu kanya gato cyo cyari igice cya mbere tugana na Steve Rubanguka ni umukinnyi ukina mu gihugu cy'Ubugereki ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi mu kanya gato kandi turaza kuba twakira Mike Kayihura ni umwe mu bagabo bakomoka ku mugabane Afurika by the way harimo n'abagore cyangwa se abadamu bagomba kuzahatanira igihembo gikomeye cyane gitangwa na radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI turaje mu kanya gato twumva umunota w'ubwenge twumve naho isaha igeze bundi ku minsi kiganiro cyacu muracyari kuri 95 ibice bitatu ni BNB FM umwezi Mike ikaze muri studio za 95 ibice bitatu murakoze kunyakira amakuru myiza cyane bon
twagakwiriye kuba twatangiranye nawe ariko hari imbogamizi wahuye nazo birashobora haje imvura haza mbona iri muri studio so ndavuga ni bakareka imvura nijya guhita ndaba narangije ibyo ndimo ariko bijya kurangira ndebye ku isaha navuga oh wow kanguruke tu ni benshi cyane bakomeje kudutega amatwi rimwe na rimwe n'ibibazo twamaze kuba tubibona ku mbuga nkoranyambaga zacu ariko reka kuri iyi nshuro twemerere dutangire tuganira mu buryo bwa gihanzi nkeneye kumva iryo jwi ryawe risona mu matwi yanjye mbere yuko ngira icyo nkwibariza I just need to make a move real quick. Get another bottle then I come to you. Trust me, I'm pulling up, trust me. Sange viteguye to pre-game Kazunga rikotsa te waiting. Trust me, I'm pulling up, trust me. Wow, that touch. Anyway, they can nizere ko abantu bose baduteze amatwi now they can believe ko already the man yicaye aho yagakwiriye kuba yicaye umunsi sibyo. Wow, Mike Kayihura urugendo ni mu iki ku bantu baguteze amatwi? Urugendo muri kariyeri yes ya gihanzi uko bimeze urumva covid imaze kudukorera ibintu tugeze mu gihe nka industry uretse nanjye nk'umuhanzi tugeze mu gihe cyo gukorana tukagera ku bintu byinshi hamwe navuga ko ikibazo mfite ubu ngubu nk'umuhanzi n'abandi bahanzi bose baragifite amafaranga turi kubona amafaranga menshi ava muri showcases live concerts zimo ziraba ariko ntizigere ku rwego nk'uko tubishaka twashyira abantu barenga 500 hamwe kuko kugira ngo bishimire umuziki nk'uko byari bisanzwe so ibintu nk'ibyo biragorana ariko muri rusange navuga ko abahanzi maze gukorana nabo ubu ngubu nabo ndi gukorana nabo ntegereje kuzasohora ibihangano nabo ni ibintu bishimishije it's been fun. Hanyuma Mike Kayihura umuntu avuze ngo imwe mu ndirimbo yatumye izina ri boom Sabrina yego right? It's true. Nawe urabyemera? Iri mu ndirimbo yagutwaye imbaraga ukomperinze n'izindi ufite featuring na ba Bushido n'abandi mwakoze song y'umuvandimwe witabye Imana tutu ni indirimbo koko ibyo kugejejeho wabitanzeho bihwanye n'imbaraga wayishoyemo imbaraga urumva ni ndimo nakoze hamwe n'abandi bahanzi bari Kivumbi na Danny Beats so icyingenzi nuko kumenya ko aho iri nuko twafatanyije harimo vibe ndimo ninjye wayanditse ndi wayikompoje ariko kuba bariho barakozeho bashyize mu verse yabo bashyiraho touch yabo production numva hari joint effort twashyize abantu numva no gushyira abantu hamwe so nikumva ntago ari ibintu byagoranye cyane ura muri studio tugakora byonyine n'ukuntu Kivumbi yigiyeho ndibuka ko namusanze muri studio aje gukora Fever mu zindi yitwa Fever so nasanze arimo kwikora umwanya wanjye urageze wo gukora yicaye hariya man ndamubaza bite se waguye kuri ndirimbo se arangera man naifite verse namaze no kuyandika ibyo kintu nari negereje ko umubwira ahubwo so I was really ndibuka ko Danny Beat twigeze kumwakira bivugaho by the way ni indirimbo itakozwe muri mwaka turi kuyumvamo yarakozwe umwaka ushize barayibagirwa bose simo kuyibagirwa umuntu wese yagiye mu bindi ibyo turenje tubavuga ariko se twasohoye indirimbo kandi ugereranyije no kuvuga ko ni indirimbo iri muri style ntakunze gukoramo so urebye akenshi ari kugenda piano yanjye gukora injyana zindi ziri navuga really R&B na soul music ariko ino ndirimbo niyo navuga ko yanjyanye mu yindi genre afro like vibes no kubyinика so ni nayo hesitant gukora navuga like you know what man tuyishyira hamwe tuyisohore ako buriya Mike umaze igihe kingana gute mu muziki? natangiye kuri mu mbikora navuga ko ari umuziki yatangiye nubwo ntabikoraga mbisohora ariko niho gutanga theory no kumenya the spiritual side of music navuga ko byatangiye muri church mfite 13 ariko mfite imyaka 20 nagiye muri Ethiopia gukora music course namaze umwaka
ni ari opportunity nziza cyane nizeye ibintu byinshi byerekeranye no kwishaka nk'umuhanzi to believe in yourself ukavuga uti ntago ari ngombwa gukora nk'uko abandi bari gukora kuko ari gutya bakora si ngombwa ko navuga ko ubu navuga ko ari nk'imyaka 8 neza maze gukorana n'abandi nsohora indirimbo n'ibindi ariko music nicyo kintu navuga natangiye kera nyiri umwana ariko in terms of business and no gusohora indirimbo navuga ko ari nk'imyaka 8 imyaka 8 times of business ariko n'ibihangano bya tubona siko bimaze nk'umwaka warahangaga ariko utari bize ariko n'izindi zihari nyinshi ziri kuri SoundCloud zitari kuri za YouTube hari izindi platform zitwa SoundCloud it's free so navugaga kugira ngo sorry ibintu abantu babigura n'ibiki reka umuntu abishyire kuri SoundCloud aho easy to access abantu bagenda bamenya bumve na vibe mandimo n'ibindi wow none se abantu benshi ntabwo bakunda kubwira ko ufite touch nk'abanya Nigeria you know how ntabwo ariko ndubona really like seriously wabyemera nanjye niyo mpamvu nari kugitekerezaho niba sikora ubwa kuko abantu bumve neza dushyizemo Sabrina tugashaka indirimbo nk'iya Burna Boy believe me Mike Kayihura awa uhita wumva harimo akantu k'agatacu keretse wenda niba ari nini za feedback zisohora nyuma ya training zawe bakoze ukumva hari uburyo kiri kugenda wisanga mu wundi ariko ugerageje gutega amatwi neza igihangano niko bimeze nyine uri hejuru Kayihura uri hejuru cyane none reka tugaruke n'ubwo buryo bw'imikorere yawe urumva ko bwari butandukanye n'izi njyana waje kwisangamo nyuma yo gukora Sabrina tubusanisha n'uyu muziki wacu umuziki nyarwanda muri rusange Kayihura kwisangamo byaramworoheye cyangwa ntabwo byanyoroheye urumva nyine indimo navuga ko umwaka ushize ariko nasohoye projet yanjye ya mbere yitwa Belly Mixed ariko nayikoze live Bougainville ntabwo nayifite amafaranga ahagije kujya muri studio kugira ngo nkore indirimbo 10 zose kuko naraziyandikiye narazicuranze navuga ni you know what reka nivita abantu free entry recording live project recording aho ngaho indirimbo 10 live non stop turanayisohora igira feedback nziza itagiye muri studio so live producer wari uhari as you recording a live so recording the live arangije abijyana studio ikintu cyabaye n'ijyanye no kugabanya amajwi y'abantu mashini biki ariko nicyo kintu navuga kandi nyaka ko icyo kintu kariko bwa mbere bibaye gukora live project abantu bahari ukanayisohora indirimbo 10 ubwo bwa mbere navuga nta mundi muntu ndumva urakora ikintu nk'icyo ngicyo so navuga ko muri rusange nk'uko mwabivuze Sabrina niyo navuga ko ari indirimbo abaturage muri rusange bumvisha bavuga oh wow this is pretty cool harimo n'izindi za na Bushido n'abandi Sabrina iragufashije uba introduced mu kibuga tubwire feedback zarize ariko by'umwihariko ku bahanzi umuhanzi wa mbere wakwandikiye ati good job umuhanzi wa mbere abahanzi rusange na imbazi abahanzi nka Bruce Melody nandikiye Katerina n'umwe twaraganiraga duhura mu bindi Steve ko ikanze ntabyo narinze so like abahanzi twari tuziranye ariko hari cya kintu cyo kuvuga ngo ntabwo ndi gusohora indirimbo zijyanye na vibe bariho cyari muri babo yanjye nkora ibyo nsanzwe menyereye gukora ariko bavuga ko ubu ngubu ari ubwo numva ndi mentally prepared kuko byose ni mu mutwe ushobora kuba ufite opportunity ugasohora indirimbo gupfa gusohora ariko numva byose ari kuba prepared mentally kuko ntabwo ari industry umuntu apfa kugwamo uko yiboneye ni ukujyamo ufite strategy because ngiye kuri njye numva kuba umuhanzi ni ibintu biri sensitive cyane so an artist you really sensitive ku kazi kawe wumva utigoze hari kakantu ko uvuga ibintu byanjye se birarusha iby'uyunguyu birusha ibingibi numva ari field wajyamo witeguye gukorana n'abandi witeguye kwicisha bugufi numva ari ubwo umuntu agerana kuri kuko ari cya kintu cyo kuvuga uti ntabwo abangabo nakorana nabo ibikintu ugasanga ego ibigiyemo bikaba
ariko abandi abahanzi nari mbazi Yeah. benshi kabisa tunakorana Okay. No, by the way, Mike Kayihura uriya mwita Rubanguka Steve Steve ni umukinnyi Yeah. yego w'umupira w'amaguru. Hano. twakoze introduction kare ariko Yeah. And Steve ubonye Mike nta kintu ubona ati wamubaza cyane ko urabona Steve nawe ntabwo atuye hano mu Rwanda yaraje gufasha ikipe y'igihugu verse ashobora kuba agenda ariko indirimbo Sabrina ndahamye neza ko yibonye cyane. ngewe byantunguye cyane kubera ngewe Mike sinari muzi ariko iyo ndirimbo nari nyizi cyane kandi nyikunda cyane urumva sasa byantunguye ko numvishe ko indirimbo ari Jerema uzi kuririmba kabisa. ubwo umwitegerereje uramubaza iki nta kibazo gihita kiza mu mutwe wawe wifuza kumenya kuri we nk'inzozi zawe inzozi zanjye navuga ko man urumva nk'umuhanzi uba wumva icy'ingenzi of course ni ukugera kure bishoboka gukorana n'abandi bahanzi ariko inzozi zanjye ni ukugira ngo izina ryanjye zizibukwe kandi rizagere kure impact ibe irushe kuba yagira inyungu ngewe gusa ariko kugira n'abandi bahanzi bari kuzamuka ariko urayifite impact ariko impact ingana gute so as big as possible uko bishoboka kose Okay. gukomeza Ese ibintu by'umupira jya bimenya buriya Mike cyane yongerewe cyane Steve nari muzi ariko it's first time seeing him Vubi umupira ni ikintu nkunda cyane mfana Arsenal cyane ariko kandi none n'igisekeje noneho nyiri umwana nicyo kintu ushaka gukora ko ntibyankundiye ntabwo byari kuvuga no kureshya koze rukurunda se nyiri umwana ebana kabisa naraporeje kandi ntabwo byari kuvamo urumva kujya muri football field ukubitana n'umwana arakubita jongle nk'ijana naramureka kuvuga uti hano nguyu no kumuganiriza ndumva reka nitonde njye mu bindi none agiye muri chorale urumva ko amuzi mu Mavubi aramuzi mu Mavubi ariko none se kuba ufana Arsenal mu Rwanda nta equipe nyine ari APR yego okay hanyuma Mike uramubona Steve nk'umufana navuga w'ikipe y'igihugu of course ariko kandi ukabona kurikirana hafi bya ruhago uriya nta kintu cy'amatsiko wita ugira ku ruhande rwe kumubaza nabaza nk'ubu ngubu ukubona federasiyo yacu ya football uri kubona abakinnyi ko ngenzi neza yuko ufatwa kw'abakinnyi kera imyaka ishize ntabwo byari biri kuri level biriho ubu ngubu I think biragaragara ubona yuko ntabwo turi gukina nk'uko tubishaka ubwawe urabona tugize Mike amakuru rero afite urumva bigeze kuri kote ya recruitment no gufasha abakinnyi bakizamuka kubona umukinnyi akicara avuga ati high school ndayangiza nyine na Mavubi ni proud gukinira mu Rwanda ku nge mbibona urumva ndi mushyashya mu Mavubi ariko ku ngenda mbyumva tuvuganya na kapitene cyangwa n'abandi bakinnyi ubona nyine kuntu nk'amakademi yacu hano mu Rwanda mbona nta makademi menshi ifite hari za Rayon Sport APR bikarangiriraho urumva niyo afite kubera n'amakademi yacu ubona anyeganyega bitanga sinzi ukuntu nabivuga impact no muri equipe nationale uranabibona kubera twebwe ariko sinzi ibyo navuga kubera ngewe ya kera generation ya kera sinzi ukuntu ari imeze ariko ukuntu mbyumva bavuga ko byari bitandukanye n'ubu ariko nge nta byinshi nabivugaho kubera ndi mushyashya mu Mavubi sindana yumva ikindi ni equipe ufana hanze atari Barcelona umufana cyane wa Barcelona cyane ni ufana Barcelona dusohotse Mike na Nuza ba chatting none amaze imisi bose ntabwo byabura buriya muri Barcelona Steve ukunda ne buriya nemera Messi n'isi yose ndumfana cyane wa Messi ariko muri rusange nkunda Barcelona kuva nkiri umwana niyo nafanaga niyo nabonaga ari ikipe ya mbere ku isi
n'ukuntu ikina umufana cyane cyane wa Barcelona. Wow. Hanyuma Mike ubu ngubu nubwo bari kunyeganyega ariko mbere gato Mike ko tugaruka kuri iki gikorwa cya Découverte kiriya gikorwa cyiza kiriya award ugiye kujyamo nziza cyane already wirimo ahubwo kureba se uzaba uyitsinda tubanze tuvuge gato kuri kariyeri turaza kutindaho gato niyo video ya Sabrina yego niyo nyine nta yindi urumva twari dufite gahunda yo gukora yo kuzakora video iracyana hari ariko twavuga ko iyo ngiyo ariyo ubundi ukuntu twayisohoye muri lockdown twari dufite ukuntu tubigenza kundi ariko video irahari kandi izaza n'izindi projet nyinshi ziri gukorwa visuals agiye kuza vuba cyane so irahari na irahari izaza so Sabrina twabyemeje ko ni imwe mu ndirimbo yatumye Mike Kayihura azamuka. Are we going to see you in this way urazakomeza buno mujyo cyangwa noza zawe niki in terms of sound nyine hit tugakomeza yes niyo njyana navuga ko mfite ukuntu ndi kubireba nkuko nababwiraga impamvu ntasohoye ibintu kera kandi kare nuko numvaga ari ibintu byinshi ngomba kwiga urumva ndi kuva ngeze ahantu numva ko nshobora gukombaninga uko nsanzwe nkora music yanjye na piano yanjye nkabifatanya n'ibindi bihari so numva ko n'ibirenze ibi bishobora kugerayo kabisa numva mfite icyizere cyabyo. Amatwi adusumira biravugwa ko Mike kumufatisha biba bitoroshye by'umwihariko no muri studio buriya Mike baradukanze basi igise byavuye buriya Mike ubugiye mu biki amakuru atugeraho nuko Mike no kumubona muri studio bari gukora muri studio producer araguhamagaga kukubura kugira ngo mukore akazi uwo bikubwiye wese sinzi ubundi njye mfite aga studio kanje mu rugo ntabwo navuga ko ndi kuri rwa rwego kuvuga ngo I'm a producer I can co-produce so akenshi mba ndi mu rugo ndihandikira nkicurangira so uko ngeze kwa producer ngerayo tayari mfite idea mfite byose so nkavuga ni you know what ino niyo melody mfite amagambo ndayafite ngaya so kuri njye mbona ibyo byiza kugira ngo ngiye kwa producer nicarana nawe nuko nishyize muri element yanjye avuga ni producer araza kumbona namaze kurangiza akazi dukora vuba so why Danny Beat man Danny Beat twagiye gukorana Danny Beat n'umuntu tuziranye kera nkiri no muri high school agitangira production you know so connection twari dufitanye yo gukorana you know twari dufite gahunda yo gukora EP ntago irarangira ntago twageze kubyo dushaka ariko muri izi ndirimbo eshatu navuga twakoranye 630 Sabrina na Trust Me man navuga ko byari it was a good process twaje kumenyana gutyo kandi it was a win-win situation tuvuga tuti reka dukorane turebe icyo twageraho hamwe bese navuga ko ari kumenyana no kumvikana neza we had the common understanding uvuga ngo reka dukorane ibyo tugeraho hanyuma turebe ibitekerezo by'abakunzi bacu ni benshi baciye ku mbuga nkoranyambaga zacu Mackenzie Damour Damji ugize usoma kuri Facebook ati Mbariza Rubanguka ni gute yabonye ikipe y'igihugu yacu irakomeye cyangwa iroroshye ibyo nabivuzeho ariko nkuko nabivuze turakomeye dushoboye umupira wo turawuzi ariko urumva nyine umupira habamo gutsinda no gutsindwa ati nimba akurikirana shampiyona y'u Rwanda hagati ya Rayon na APR abona ari ekipe ikomeye afaniye nyuma yakina mu yihe sinavuga nakina muri APR cyangwa muri Rayon ariko ubonye umwaka ushize tekereza ko APR yari iri hejuru ariko ni ikipe ebyiri dufite mu Rwanda zikomeye urumva wakina muri APR wakina muri Sport bari ibintu byiza cyane sinavuga ngo mfani zose ndazifana hanyuma Ndikumana Jean de Dieu Mike ati Mumbarize Mike
impamvu yikuye mu kazi ko gukora muri banki ngo naramutinye pe ese abona umuziki mu amafaranga nk'uko banki yamo natubwire yewe banki naza avuge banki yariyo ese ni banki y'amafaranga nta banki nta nubwo mfite gahunda yo kuzakora muri banki ntayo wakozemo n'imibare yarananiye sinzi kabisa anyitiranyije n'undi muntu byashoboka tuyizere Zakari nawe ati bimeze bite ba nyirabyo mbakurikiye merere mu Bugesera iririma Nyabagendwa ati mbwira Steve Rubanguka ati ndamukunda ngo aragukunda. Merci cyane. Okay. Thank you. Hanyuma ati mbariza Mike Kayura ati mu buzima bwe akunda gukora iki kandi niba akunda football afaniye equipe yabikomojeho hano mu Rwanda yahavuze no mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ariko harimo akandi kabazo ati akunda gukora iki. Akenshi dufite groupe y'abahanzi tuziranye cyane harimo Angel Mutoni n'abandi benshi guhura tukicara hamwe tugasangira ibyo dusangira tukana jamming ibintu byitwa ama jam sessions nimba ari ikintu nguna n'icyo ngicyo kubitana n'abandi bahanzi mugacuranga mukakora ibintu by'ama freestyle ko akenshi muri ibyo niyo mumva indirimbo nyinshi zimaze kuva. Now Mike uraza no gufata umwanya nyamuneka ubwira abantu ko bagutora tujye kuri iki gikorwa navuga ngo kiza cyane. First of all congratulations kuko si bwari ubwa mbere ya me ejo bundi muvandimwe abamunomina akanagitwara ubwo ndavuga kuri kuri Boulevard ubwa kabiri tubonye umunyarwanda. It's really it's our pleasure nk'abanyarwanda. ariko tukiri aho Mike uraza kudufasha social media yaragiye Iva Boulevard yaragiye akizana social media yaragenda biranze but you why you ndabona hari n'ikibazo ngiye kubisanisha nabyo confidence ni ubwo ni kwitwara confidence fit icyo social media atakoze. How about your side? On my side man umva social media n'umuhanzi numva kandi undi bihangano bye sinzi njye kuri njyewe numva in terms of mwisho numva ikintu cyitwa content aricyo kivugira. Yes. Content speaks for itself so numva ikintu njye nifuza gukora ari n'izindi ndi gushaka gusohora numva versatility yanjye because I'm different I think numva ntandukanye n'abandi bahanze in composition n'injyana uko imeze tu so I don't know. Sinzi navuga ko I have something different to gutanga. It's really different kandi not singiye ku compare just numva mfite ikintu gitandukanye gutanga kandi numva icy'ingenzi muri iki gihembo nafungurira abandi bahanzi benshi bari kunkurikira b'abana noneho banandusha bazanandusha bafite n'ubushobozi bwo gukora indirimbo nziza ariko badafite path urumva kuko hari imiryango myinshi itabakundira kugera ku n'ibyo bashaka kuko urebye industry yacu numva itaragera ku rwego rwo kuvuga uti buri muhanzi wese uko yaba ameze kose ushobora kuza agakora uko ashaka numva ngewe ikintu byafasha no gufungurira abandi bagenzi banjye. Wese Clary hari umunsi ari kumvamo Mike aya mazina yose mu Rwanda akumva n'ibyo bijyanye na pre-découverte ariko ubundi by'iki gihembo bite bimeze gutoranya bate bigenda bite barababwira I think. So nakoze registration muri lockdown banze byari muri June ubundi babikubwira nyuma y'ukwezi bakubwira ko mwageze muri uriyandikisha ugashyiramo bio yawe ugashyiramo music zawe zose uko zakabaye ubwo I guess baba bareba progress aho batangiriye ku ndirimbo ya mbere naho ugeze ibyo byose barabikurikirana I think so kuko nibyo bintu bagusaba so nyuma yaho bakubwira nimba bageze muri 60 ba nyuma yabo 60 ukumva bakubwiye ugeze muri 10 bantu so abantu babyumve ni 10 ku isi 10 muri Afrika muri Afrika ni competition muri Afrika. Wow. So ndumva ari West na Central Africa insha hanini so it's Africa. Yes. 10 bakomeza kuri umugabane wa Afrika nyuma yuko batoranijwe igikurikira bari ikihe igikurikira ni tour muri West Africa
na Paris bakagwa n'igihembo cy'amadolari 10,000. Of course nabwo hari n'ama potential collaborations zibamo urumva nicyo kintu ahubwo icyo kintu ngiye numva niteze cyane kuko numva sound mfite kandi sound niyumvamo ni connectinze n'abandi bari hariya aba mu Faransa ari muri West Africa numva twakora ikintu gikomeye ikintu cyiza is cross the boundaries gatoga twagera ku bintu byinshi. Nta byo gutora birimo se birimo byo gutora birimo uruvuga abantu batora turi abicumi irimo none of course so muri abicumi of course abantu gutora nicyo kintu ubu ngubu gisigaye abashaka ko umuhanzi umunyarwanda ubundi ukegukana nanone ni gutora biri muri link ya Prix Découvert kuri platform zose no kuri platform zanjye za Instagram, Twitter n'ahandi hose bakakwereka gutora n'ibintu byoroshye gukanda ugashyiramo izina, prénom, kuye email address. Ariko Mike urumva ko ariko bivuga reka abantu babyumve ko Clarisse kuko abantu babyumve nicyo cyatuzindye kuri ahangaha ugeze 10 kugira ngo tubere Mike ibendera ry'u Rwanda rizamura igihembo cya Prix Découvert. Icyo mukora Clarisse ni ukumutora bivuze ko we icyo agombaga gukora nk'umuhanzi yaragikoze abasha kugira muri abicumi icyo abakeneyeho kugira ngo agitware ntabwo ari uzajya kuririmba ntabwo ari uzohereza ibihangano yarabyohereye byararangiye ni wowe umunyarwanda Clarisse ugomba kumutora. Bikorwa gute ni ku mbuga za RFI nuko ari kubivuga cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga bisobanuye kuko kuba umunyarwanda no preno ntabwo ari mu nibyo kabisa urumva gutora biri kuri internet ugomba kuri online kujya kuri platforms hari links ukanda kuri platforms za Prix Découvert urumva ikintu ugashyiramo amazina yose ugashyira na email amazina y'utora yego amazina y'utora niyo akenewe ubwo hari akantu ukandaho kakareka choisi bavuga uti niwe mpisemo ukagakanda ukajya muri process yo gushyiramo amazina ni ibintu byoroshye kandi gutora kwanyu ni ibintu by'ingenzi kigarure tuheshe industry yacu ishema tunayigeza bikwiye ninguse cyane Steve ari gutora nawe umunyarwanda atora ndi kubona Steve ngeze amutora kabisa urumva hanyuma ubwo Steve yatubwira gato nawe Steve nyuma yo kuva mu ikipe y'igihugu ngira ngo atuganirire byinshi bigiye bitandukanye mwa nyine mwasoje bukina na equipe ya Cape Verde nibyagenda neza ubu hagiye gukurikiraho iki ariko Clarisse mbere yuko nta guciye mu ijambo yego ntabwo byagenze neza ariko se Steve aya manota abiri n'indi mikino iri imbere nka Steve nk'umukinnyi bwite umwuka ari kubona abanyarwanda bacitse intege ese koko nta cyizere gihari Steve? Kuri njyewe nta gucika intege y'ibintu bitararangira biracyashoboka nibyo amahirwe yagabanutse cyane ibyo turabizi kandi na staff twese turabizi ariko ntibirarangira turacyafite match ya Mozambique na Cameroon kandi nazo ni match tugomba gukina urumva ibintu ntibirarangira ntituramenya ibyo Cape Verde izakora mu match aza ibintu ntibirarangira amahirwe yagabanutse nibyo ariko ntibirarangira aho kumenera n'interero nka Steve uri mu Mavubi ubu byakomeye ariko naho ubona wa mwana amenera ngo mu penetre mu bikore no gutsindiza match ebyiri zije Mozambique na Cameroon nuko ubwo uravuze tikiri plekiri neje no gutsinda Mozambique na Cameroon nuko nyene niba dushaka kugera amahirwe yo kugenda muri Coupe d'Afrique nubwo bitazaba byoroshye ahubwo ubwo wanaboneraho Steve ugasubiza uyu muvandimwe Evangeliste ati mwiriwe neza ati mbariza rubanguka donc ashaka kuvuga kuri ibyo bya Instagram yawe ngo arabwiye ngo amafaranga yarayavuze yarayatanze ko twamusubije byagenze bite iriya Instagram byaravuzwe cyane sinzi wabikoze kubera ngiye Instagram yanjye yabaye hacking sinzi kuna uko se barayigize bashatse kukwinjirira sasa hamaze nk'iminsi 2 cyangwa 3 mbona haje izindi Instagram 2 cyangwa 3 umwe uri kuvuga ngo azaha abanyarwanda 500 nibavuga ukuntu match izagenda bya gucyo
byabaye ibintu birebire no muri nationale babivugaho, ariko icyo navuga gusa nuko iriya singewe uyikoresha yewe ubu nta Instagram mfite, iyo nari mfite yabaye bloqué, ndacyari gutekereza ko nazatangira iyindi, ariko ndacyari kubireba. Ariko uzabohereza buri kintu cyose kuri Instagram witwa Steve ntazaba ari ngewe, kubera ngewe ngewe na Instagram mfite. babyumve neza ko uriya muntu ibyo akora byose simuzi. Nabonye hari sukuvuga ko abishira ibintu bibi, nabonye ko nta bintu bibashiraho, ariko abantu bagomba kumenya neza ko atari ngewe n'ibintu byose azabohereza cyangwa uwundi muntu ikindi gihe ntazaba ari ngewe, kubera ubu pour le moment ngewe na Instagram ufite mutwe. So ni neza ko ari igihe cyiza, ariko haba ku ruhande rw'abakunzi ba football hari icyo Steve yahumuriza nk'abanyarwanda cyangwa se icyo twe tutasomye tuba kugira nk'iminota 2-3 ubutumwa bwo ni bwinshi bwiza abantu ku murongo wa telefone bamuganiriza ariko se Steve nk'umwe mu bakinnyi wari uri muri SWAT hakinnye imikino 2 amanota 2 mu manota 6 mwagombaga gutahana mu rw'imisozi 1000 yarabuze message kuri ku banyarwanda bavuga bati kabaye. Icyo nababwira nuko turabizi ko ibyo twashakaga tutabigezeho, ariko nababwira ko intambara iracyahari, irarangira, bagume batugirira icyizere nubwo bitoroshye, ariko n'umupira baduha icyizere gusa, hari igihe bizagenda neza kandi ibyiza biri imbere. Nababwira so nibyo rero wowe Steve muri ku murongo wa telefone yahabaye muntu ku murongo wa telefone sibayizi ni 82 baganire nabo kuko hariho ati amahirwe nkavugana na Steve tukavugana inyumva nkumve uwama Mike Kayihura inyumva nkumve n'ikindi gihe nahita ngarukaho Clarisse abantu babyumve neza. Steve bitagenda neza mu kibuga je nayo twarababaye turi hanze, dushyigikirane. Halo BNB, hello. Yes, Papa Messi. Okay. Amahoro kumwe. Namahoro tazamu. Abavandimwe bakomere kandi babiryoheje. Yego. Ariko mwumva ari cyo cyizera mbira cy'amaguru harimo gishingira. Ntagishingira? Natubwiye ni cy'abasigaye twabonye. Ubwo araza akubwire hanyuma kuri Mike Kayihura umunyarwanda uhagararira u Rwanda muri bya RF. Yego, respect bro. Asante kandi mutore. Papa Messi ndabizi nakajya kuraho urushinge mutore mujye mu masibo mutore. Nakubwiye ko ni ku mbuga nkoranyambaga za RFI urahita ushyiramo izina ryawe no ku mbuga nkoranyambaga cyangwa ujye kuri Mike Kayihura niryo zina rye haba kuri Instagram ndetse n'ibindi n'ahandi hose za Twitter, amalink ariho muri bio yanjye nugutukanda link bigahita bakwereka mubikore kuko haba Clarisse giye ndetse na Steve twabirangije. Steve yabazije ati donc Papa Messi abaza Steve ati Steve icyizere ugikura he ibyo twabonye icyo tutabonye nk'abanyarwanda ni igiki ushaka kutwumvisa. Nababwira icyizere ku giti cyanjye nuko bigishoboka. Gute rero bigishoboka kubera mu mibare birashoboka cyane, namba ntirarangira. Mu magambo y'abantu peut-être hari bamwe bari kuvugaho Cape Verde ntibayitsinze, Mozambique na Cameroon bazayitsinda, ariko ngewe ko bitararangira ubwo icyizere ngikuraho imiziko akiri dushobora guhindura ibintu nubwo bitazaba byoroshye. Turabizi cyane ko twishije mu kibazo gikomeye cyane, ariko biracyashoboka. Kuri ngewe icyizere kivaho ko bigishoboka, urumva nta gucika intege. Birashoboka 6 bashobora kuyabona akongera 2 akaba 6-7-8, so you never know. Biracyashoboka nubwo bisa nkaho biba bigoranye muri rusange. Miss ngira ngo umuntu yagana ku musozo, ngana ku musozo tugashimira abavandimwe bakoze cyane. Mike Kayihura wakoze cyane mu izina ry'abanyarwanda, ndisuye ko bakuri inyuma. Yego, twagushimiye kandi nanjye ndabashimiye kuba mwanyakiriye byiza cyane. So nibyo rero, ariko kandi na Steve tumushimira cyane Clarisse kuba yaje atugenera uyu mwanya.
byari by'agaciro cyane, ni byinshi cyane abanyarwanda bifuza gusobanukirwa haba ku rugendo rwawe ariko kandi n'amavubi yacu muri rusange, so byari by'agaciro cyane kuba twabanye nawe. Thank you. Yes.